Iyo uvuye I Kamembe umujyi wa karere ka Rusizi bigusaba urugendo rugera ku masaha 3 n'amaguru ukagera imibirizi. Mibirizi yarizwe cyane kubera ko ari imwe muri paruwasi gatulika z'ubukombe aho ari nayo yabyaye izindi paruwasi gatulika zose zibarizwa mu cyahoze ari Cyangugu. Abatutsi baho batotejwe guhera cyera bamwe barameneshwa abandi baricwa. Ariko bigeze mu mwaka w'1994 ubwo genocide yakorewe abatutsi yatangiraga abatutsi bari batuye imibirizi no mu misozi yakikije nka rubona muhanga kaboza runyanzovu kigurwe matari mutimasi zanyakanyinya cyato kabumbwe hamunyinya rukunguri Kimbagiro ndetse n'abaturukaga muri paruwasi ya Mushaka n'ahandi henshi bibwiye ko wahungira mu ngoro y'Imana ntacyo yaba kibaye nibwo guhera tariki ya 8 mata mu gihe mu 1994 imbaga y'abatutsi yatangiraga guhungira imibirizi bahizeye ubuhungiro nubwo kuhagera bitabaga byoroshye kubera bariyeri zabaga zikikije paruwasi gatulika y'imibirizi cyane cyane nko ku ngoro ahari hazwi cyane nkaho abantu benshi bahuriraga mu busabane butandukanye iyo ngoro yahindutse indiri y'intera hamwe cyane ko wari umuyobozi wazo ukomeye uzwi mu cyahoze ari Cyangugu bandetse Duari ariho yaremesherezaga inama zateguraga ubwicanyi nitwa Kayura Vedaste dutangira guhunga nageze hano ku tariki ya 13 twinjira mu gikari kwa padiri baratwakira baratwandika kimara kuhagera kuyo tariki hahise haza igitero giturutse muri centre ya Ngoro kiyobowe n'uwitwa Ngangura Celeste bahimba shitani kiyobowe n'uwitwa Gaudioza wari umucuruzi kiyobowe n'uwitwa Dominico wari interamwe yabandetse ikomeye kiyobowe n'uwitwa Gamitwe ibiri yari umujandarume ndetse n'uwitwa Conseiller Pacome n'uwitwa Epaphrodite nuwitwa Kaboyi nuwitwa Mariko yize kuta cya 18 nibwo guhera mu gitondo haje bitero ariko abatutsi bakomeza kwirwana nkuko byari bisanzwe bisubiza inyuma bigeze saa 9 ubwo ari sous-préfet yazanaga n'abajandarume ndetse n'intera hamwe bitwaje intwaro zikomeye binjiranaga impunzi babicisha intwaro gakondo bakora ubwicanyi bukomeye uwageragezaga gucika wese ntiyarengaga umutaru kubera ko burigadiye uzwi ku izina rya Munyoni n'abandi ba gendarme bari bafite imbunda buri ibiti ushatse gucika wese bakamurasa iyo tariki ya 18 z'ukwezi kwa 4 1994 yarangiye hano imbere mu kigo cya paruwasi aho impunzi zari ziri n'iyi mihanda yose ikikije paruwasi ndetse n'iyi misozi n'amashyamba byuzuye imirambo y'abantu bishwe Ku itariki ya 20 mata umwaka w'1994 nibwo intera hamwe zaje zitwaje urutonde rw'abashakwaga higanjemo abari barize abari abacuruzi bari baragiye bishi bitero byabanje abatutsi bose bari barahungiye kwa padiri bicazwa hasi nk'amatungo ategereje kubagwa nako kwicwa mu mbuga iri hagati ya parking na biro z'ubukarani barahamagawe baritaba batangira ku muntu wa mbere bahamagara agahaguruka agasohoka nkaho ari buko agiyemo abantu bari baramaze kwakira ko nta bundi butabazi buhari uretse kwicwa ubwo bwicanyi bwarakomeje bakomereje ku bitaro bya Mibirizi niho hiciwe abaganga b'abatutsi abarwayi n'abarwaza babica nabi babajugunya mu cyobo cyari hafi ishuri ryitwa Apemi iki cyumba cya radio niho abaganga bari basigaye mu bitaro bageragezaga kwihisha bakihisha mu cyumba bita chambre noire niho bihishe kugeza ku itariki babashuka ko haje president ngo yatanze ihumure bituma basohoka baricwa hanze tariki ya 30 z'ukwa 4 mu gihe mu 1994 nibwo intera hamwe ikomeye yitwa Yusuf Munyakazi ubwo yari ivuye kwica mu bisesero akanyura inyamasheke ndetse n'ishangi
yaje imibirizi maze we n'intera hamwe ze mbere yo kwica abatutsi bari barasigaye imibirizi abanza kubacunaguza maze intera hamwe yari kumwe nazo zirica kugeza ubwo zisiga imirambo yuzuye imbuga ya paruwasi hari abatutsi bamwe bageragezaga guhunga bagana mu cyaho zari Zaire bamwe byarabakundiye abandi bicirwaga mu nzira babifashijwemo na Sibomana Siriro wakoze umurimo ukomeye wo gufasha abahungiraga mu gihugu cy'abaturanyi nkuko mubibona rero ibyambo byari bitatu hari icyambo kiri aha ngaha hagiye nkuko mu migano cyari cyo wa musaza nababwiye witwaga Bitorwa ari na wambukije abantu benshi cyane nuko ngo rero iyo wamagara kwamuka ukagera hakurya hariya bazamukaga muri turiya tuyira twombi kuri ya mugano bagatambika turiya tuyira duhinguka mu nturusi hejuru imibirizi yari yasigaye abagore abana n'inkomere gusa byaje kuba ngombwa ko bajyanwa ku musozi wa Nyarushishi aho wabonaga umugambi ari ukubahuriza hamwe ngo bazicirweyo n'indwara cyangwa se n'interamwe zahabicire mu nzira igana Nyarushishi abatutsi bageze ahitwa mu Gatandara hazwi cyane kubera ubwicanyi ndengakamere bwahakorerwaga cyane cyane ibyo kwica bahungaga bagakurwa nk'ibice by'imibiri ndetse bikanaribwa barahatoterejwe no muri paruwasi ya Mushaka ni kwakorwaga ubwicanyi bukomeye aho nk'uwari burugumestre wa commune Gishoma Nkubito Jean Chrysostome yashishikarizaga intera hamwe kwica no kumaraho abatutsi ahazwi cyane ni mu makambi habereye ubwicanyi ndengakamere habaga bariyeri yahuza gasagiteri eshatu arizo ntenyi rw'imbogo na gashonga abatutsi bose barokotse bakusanyirijwe Nyarushishi abenshi bayicirwa n'indwara zitandukanye uwajyaga gushaka inki wese yaricwaga kera bari umusozi munini cyane wahozeho impunzi z'abarundi zari zavanywa hitwa Kibangira mu Bugarama baza kuzubakira inkambi hano genocide itangiye izo mpunzi z'abarundi zasohotse mwiyi nkambi nazo zijya mu kazi ko kwica abantu nk'intera hamwe zijya mu ntera hamwe n'izindi zose hagiye haza n'abandi baturutse mu bice bitandukanye n'imibirizi naho abantu baho nibo baje ari benshi cyane ku buryo bahawe karitsiye yabo ahagana haruguru y'umuhanda hariya muri Makerero ahantu twaje naho ahantu hadafite ubuzima ahantu hari imbeho tuhageze ikintu cya mbere cyabanje kutuzonga n'umwanda kuko nta mazi ahagije twari dufite ngo dukore isuku nayo ku ruwa ruje yageragezaga kuduha intera hamwe zarazaga zigatema amatiyo hariya ikintu cyitwa umwanda rero murazi nyine bihukomoka ikintu cyitwa macinya cyaraturangije twashinguye abana magana barenza magana bishwe na macinya tukigera hano ku buryo nta buzima mbese abana barapfuye bishwe n'inzara bwaki mirire mibi hari amatariki ubundi umuntu wabaye hano atashobora kwibagirwa no munsi wa mbere twahagereye no munsi wa nyuma intera hamwe zarekeye aho kuza kutwica ari ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatandatu icyo giye muri 94 aribwo abafaransa mu kiswe operation turi kwaze mujya mwumva nibwo batugezeho icyo gihe batugezeho ari ingabo pewe naziteguye urugamba ariko amakuru twagiye dukurikirana sitwe bari bafitiye impuhwe ahubwo ngira ngo bari baje kutumwariraho kubera ko basanze misiyo bari bajemo itagishobotse batugira urwitwazo rwa action humanitaire icyari action militaire bagihindura action humanitaire bidatinze inkotanyi zaje kwagoboka zigarurira abari barabuze ibyiringiro icyizere zinafasha impunzi gusubira mu ngo zazo nubwo hari amatongo abantu basubiye mu buzima bwabo leta y'ubumwe ibafasha kwiyubaka ndetse abana benshi bariga abari inkomere baravuzwa ubuzima ku banyamibirizi burasagama indwara cyangwa se n'interamwe zahabicire mu nzira igana Nyarushishi abatutsi bageze ahitwa mu Gatandara hazwi cyane kubera ubwicanyi ndengakamere bwahakorerwaga cyane cyane ibyo kwica abahungaga bagakurwa nk'ibice by'imibiri ndetse bikanaribwa barahatoterejwe no muri paruwasi ya Mushaka ni kwakorwaga ubwicanyi bukomeye aho nk'uwari burugumestre wa commune Gishoma Nkubito Jean Chrysostome yashishikarizaga intera hamwe kwica no kumaraho abatutsi
ahazwi cyane ni mu makambi habereye ubwicanyi ndenga.